Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Muri iyi minsi ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, social media, nta kindi kiri kugarukaho ni amatora azaba ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa karindwi ku ba diaspora, ndetse no ku itariki ya 15 ku Banyarwanda batuye imbere mu gihugu. Ni ibikorwa rero biri kugenda biba aho byatangiye ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu byo kwiyamamaza, bikaba bizarangira ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa karindwi. Mu bikorwa byo kwiyamamaza ku mukandida w'umuryango FPR Inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu akaba na chairman wawo Paul Kagame, abahanzi bagiye batandukanye bavuze uruhare rwabo bitewe n'iterambere Paul Kagame yabagejejeho. Rwose bavuga yuko bazamutora. Abahanzi bagiye batandukanye barimo Butera Knowless, barimo Muneza Christopher, abahanzi barimo The Ben n'abahanzi barimo Marina bagiye bagira ubutumwa batanga, bavuga yuko rwose bazitorera Paul Kagame. Reka tubabwire ubutumwa buri muhanzi yagiye atanga bitewe n'aho abona u Rwanda rumaze kugera cyangwa se Paul Kagame amaze kugeza igihugu. Butera Knowless muramuzi, Butera Knowless yaherekeje Paul Kagame mu duce tugiye dutandukanye, aho yagendaga aperforminga asusurutsa abitabiriye ndetse n'abakunzi b'umuziki muri rusange, by'umwihariko mu ntara y'Iburasirazuba. Butera Knowless yagize icyo avuga. Butera Knowless avuga ko uburere, ikinyabupfura batabonye ku babyeyi bagikuye kuri Perezida Paul Kagame. Christopher Muneza nawe yagize icyo avuga, aho yavuze yuko yahisemo gushyigikira Perezida Kagame nyuma yo kubona iterambere u Rwanda rwagezeho mu ngeri zose, harimo ndetse n'ubuhanzi, dore yuko Christopher ari umuhanzi ukunzwe ndetse career ye ari n'ubuhanzi. Umuhanzi The Ben nawe yagize icyo atangaza, avuga ko gutora Perezida Kagame ari igisobanuro cy'iterambere ry'u Rwanda n'ubumwe bw'Abanyarwanda. Umuhanzi Marina nawe ahamya ko ari iby'agaciro gakomeye kuba agiye gutora ku nshuro ye ya mbere, kuko ari igikorwa afata nko kugira amahitamo ku hazaza h'igihugu, anaboneraho umwanya wo gukangurira abakunzi be n'Abanyarwanda muri rusange kuzitabira amatora ku bwinshi, kandi akaba yarashimye kuba ari mu bahanzi batoranijwe mu kwamamaza FPR Inkotanyi, by'umwihariko Paul Kagame. Si abo gusa, dore ko hari n'abandi bahanzi bagiye batandukanye bagiye bitabira ibi bikorwa, harimo Bruce Melody, harimo Marina, harimo Chris Easy n'abandi bagiye batandukanye baherekeje umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame mu bikorwa byo kwiyamamaza. Ngibyo rero ibyo abahanzi bavuze, bavuga uburyo ki bazashyigikira Paul Kagame kubera aho amaze kubageza n'aho amaze kugeza u Rwanda muri rusange. Mwakoze kubana natwe, tubonane mu biganiro bitaha. Cawu cawu.